Nawe ngaho uranambwira ati: "Baza umuntu w'umugabo nyine uzi ukanganiriza, akambwira ko ahindukiza umugore we ngo ahindukire, ntabyemere." Hold on, hold on, hold on. Reka wambabariye ukongera kunsaza, kuko Uretse gato, uretse gato. uzagaragaza mu bwonko. Uretse gatoya, Kimenyi yabwiye uno mukobwa yuko ngo agiye Uretse guhindukiza man, umugore. Nawe wishyire mu mwanya wa Muyango, bro, sibyo? Turi kuganira twese, turashaka ibi bintu birangire. Mureke guca hirya ngo Didi, ngo nde, oya, kuko ibi butiku ntabwo bwazapfa burangiye. Muvugishe Kimenyi ukuri. yageze ahantu ahindukiza umugore, umugore akanga guhindukira. Ikibazo, buretse nge ndi kukubwira, nge se ndakube nge nese njye urabona nge mfite umwanya wo kuza kuvuga ahanga simwe mwabizanye? God. Simwe muri bo murangoroga, simwe muri bo muravuga ngo ni njyewe wasenyeye Muyango. God damn Wowe it. warwana we. Oya. Wowe Nyine bavuze ngo warwana biravugwa we. yuko ngo wabigizemo uruhare. Ndakuyamye w'insaza dekari. Bavuze ngo wabigizemo uruhare, ngo mwararanaga ngo mu kabari, mugatahana mu rugo. None se tutarara mu kabari ko tuba turi gushaka amafu? We cecekere wumve nge Keza reka. Okay. Twaravuganye. Niko Iyo record, Keza, kereka Imana ibabarire. Yarakubwiye ngo Ariko yahindukizaga sina ngo ngombwa. madamu akanga guhindukira. Kuri WhatsApp yawe audio guhaye. Okay. Ngiye kurya so. Hey, aba ariyo nkina. Man, nuko nanjye mfite ibi audio. Nk'ubu hari audio twigeze kurikodinga, umugabo Keza yigeze gushaka gutangamo ngo Muyango pase, uri kumva? God damn it, Ceceka. God damn it, God damn it. No, Keza akazajya ahora ahoza uwo mugabo ku nkeke, amubaza ngo: "Nase ngo Muyango ngo mwahuye, ngo mwabikoze, ngo mwahuye?" Nyine Keza ubona ushaka kumutega imitego buri gihe nyine, ushaka izo audio nazo. Mana yanjye, mbaza. God damn it. Nyuma y'ibi ngibi reka twumve icyo Muyango abivugaho. Ariko ubundi mwamaye nayo record nigeze kurikodinga, cyagiye turi guhamagara ndetse ari kumbwira iby'uyu mugore. Uretse gato. Wese. Ubundi Kimenyi niwe waka, Kimenyi niwe uri inyuma y'ibi bintu byose. Mureke guca ku ruhande muvuga ngo ibingi ibingi ibi, oya. Okay. Wenyine kandi deka nako nani, wowe Godfather urabizi, kuko Kimenyi nawe aravuga shu, sibyo? Kandi Keza nawe Kimenyi muraganira, sibyo? Kimenyi agira umunwa. Icecekere dekati, buretse mbabarira w'imvugo. Kimenyi agira umunwa munini.